hafi kugera imuhira, turi hafi kugera imuhira. Iyi ni insanganyamatsiko y'amavuna y'ibyumweru bitatu. Azatangira tariki ya 8 ageze tariki ya 30 z'ukwa karindwi 2022. Ni hano wacu ku itorero ry'Abadivantiste munsi wa karindwi rya Moriya mu mujyi wa Louisville muri leta ya Kentucky. Ho muri leta zunze ubumwe za Amerika, amavuna kazaba yabowe na Pastor Shyaka Gahunde uyobora Moriya SDA. Kuva dutangira amavuna kugeza dusoje, buri kwa nyuma w'isabato gutangira amateraniro ni saa 12 kugeza saa 2 z'umugoroba. Buri sabato no kuva ku isaha saa 3 za mu gitondo kugera saa 7 z'umugoroba. Mu yindi minsi no kuvuga kuva ku wa mbere w'isabato kugeza kwa gatanu w'isabato no kurarika urugo kurundi house to house. Kuva tariki ya 8 kugeza tariki ya 10 amakuru azajya repetera ku rusengero. Kuva tariki ya 9 kugeza tariki ya 16 korali zizajya zidutaramira. Naho kuva tariki 26 kugeza ku ya 30 tuzajya tugira ibitaramo by'amakorali atandukanye. Dusoza amavuna ku itariki ya 30 tuzaba dufite urubyiruko rwa Asia, bamwe barahirira kwinjira mu cyiciro, abandi bazamurwa mu ntera by'akarusho, kandi tuzaba dufite igitaramo cy'amakorali meza mukunda akurikira. Tanga igihe: kwaya Victor Family, kwaya Light of Jesus kwaya, Dove kwaya, Voice of Peace kwaya, Misemo kwaya, abatoni b'umwami kwaya, ndetse n'abagurukana b'utumwa kwaya. Ibi byiza byose bizabibera kuri address ikurikira: 2600 Virginia Avenue, Louisville, Kentucky.